bene data dufatanije ijambo ry'Imana dufatanije muri amasengesho y'iminsi 40 nongiye kubasuhuza kandi mbifuriza ikaze muri ubutumwa dukomeza gufatanya buri mugoroba kandi mbabwira ngo mukomeze mugire umwete mu gusenga kandi twizera yuko muri 40 Imana izakora ibitangaza n'ibimenyetso byinshi. Uyu ni umunsi wa 4 w'iki cyumweru cyacu cya kabiri. Umunsi turimo kwiga ku ntego y'intwari zo kwizera, ariko mu ntego ngari yo gutwara kwizera nk'ingabo tuzimisha imyambi ya kumuriro turaswa na wa mubi, kandi mu ntego y'umwaka wose yo gutwara intwaro zose z'Imana kugira ngo dushobore guhagarara tudatsinzwe ku munsi mubi. Uyu munsi turareba umuntu uza mu bice bya nyuma bya kiriya gice cya 11 cy'urwandiko rw'Abaheburayo twise icyumba cy'urwibutso rw'intwari zo kwizera, kuko tumaze iminsi tureba amazina atangira urwo rutonde rw'intwari zo kwizera. Uyu munsi rero turareba umuntu umwe mu bahera urwo rutonde rw'amazina, hanyuma tuzagaruka inyuma turebe abandi batatu bagaragara hagati ku munsi wa gatanu n'uwa gatanu bandi babiri. Umuntu tugiye kwigaho uyu munsi namutoranije kubera impamvu ebyiri zikomeye. Impamvu ya mbere nuko ari umwe mu bagore babiri bavugwa muri uru rutonde rw'intwari zo kwizera, nimureba neza muzasangamo abagore babiri. Impamvu ya kabiri nuko ari umuntu wundi utari gutekereza yuko Imana yamushyira ku rutonde rw'intwari zo kwizera. Turareba mu Baheburayo igice cya 11 murongo wa 31 n'uwa 31 aho batubwira ngo kwizera niko kwatumye inkike z'amabuye y'Yeriko ziriduka bamaze kuzizenguruka iminsi 7. Murongo wa 31 bakatubwira ngo kwizera niko kwatumye maraya uwo Rahabu atarimburanwa n'abatumviye Imana kuko yakiranye abatasi amahoro. Uyu munsi turiga kumwe mu ntwari zo kwizera zikomeye cyane, umuntu witwa Rahabu w'i Yeriko. Ngira ngo byatangaza umuntu yumvise yuko na Bibiliya ubwayo iravuga ngo niko kwatumye maraya uwo Rahabu atarimbuka hanyuma akamushyira mu ntwari zo kwizera. Ninde watekereza yuko indaya ishobora kwinjira mu rutonde rw'intwari zo kwizera? Ninde watinyuka kwemera yuko Imana nayo ubwayo yemera yuko umuntu nka Rahabu yinjira mu rutonde rw'intwari zo kwizera? Ariko niko bimeze kuko agaraga kuri iyo list, kandi saha honyine. Ahubwo nujya mu masekuruza y'umwami Yesu uzasanga Rahabu na warimu. Nabaza ikibazo nkavuga ngo ninde watekereza yuko Yesu yari kwemera yuko mu bisekuruza bye hagaragaramo indaya? Ninde watekereza ko Imana yari kwemera yuko itangiye kuvuga amasekuruza y'umwana wayo bandikamo n'indaya, ndetse yabigize umwuga izwi aho bamuvuga hose muri Bibiliya? Baravuga ngo ni Rahabu w'i Yeriko, maraya uwo Rahabu. Reka rero turebe amasomo twakura mu buzima bwa Rahabu intwari yo kwizera. Turebe amasomo twakura mu buzima bwa Rahabu nyirakuruza wa Yesu. Ariko mbere yuko twinjira mu buzima bwa Rahabu, reka tubanze tugire ibyo twibukiranya kuri iri somo ryo kwizera. Ejo twabonye yuko kwizera icya mbere ari ukumenya neza ibyo wizera udashidikanya ko bizaba. Ni ukuvuga ngo umenya neza iby'Imana yavuze, ukamenya neza ko iby'Imana yasezeranije izabikora kandi ikabisohoza. Icya kabiri ukamenya neza iby'Imana yanga ikabibuza ukajya ugenda ubyirinda. Ikindi kwizera guhesha agakiza. Batubwira neza yuko kwizera ariko konyine tuboneramo agakiza. Ntabwo agakiza kacu kava mu mirimo, ntabwo agakiza kacu kava muko twabaye abantu beza, ntabwo agakiza kacu kava muko twakunze abantu cyangwa twakoze ibinabiriya, kava muko twizeye. Twizera Yesu nk'umucunguzi n'umwami. Kandi ndagira ngo ibyo tubitekerezeho cyane, kuko umunyabyaha wese Imana imuhamagarira kwizera Yesu kugira ngo acungurwe. Kandi Imana ikavuga ngo uzizera wese ibyo yaba yarakoze byose, ibyaha bye niyo byaba bitukura tukutuku, Imana izamurokora. Iyo uri muri Yesu, umunyabyaha wese aba yemerewe kwegera meza y'umwami. Iyo uri muri Yesu, umunyabyaha wese aba yemeye kuza kinjira mu cyumba cy'ibirori by'umwami Imana nawe akicaramo. Iyo uri muri Yesu, uba wemerewe kwinjira mu cyumba
cy'intwari zo kwizera. Uyu ni umuryango Rahabu yanyuzemo, ariko tugiye kureba ukuntu yabigenjeje. Reka tugaruke ku buzima bwa Rahabu. Ubundi ushaka kumenya neza Rahabu uwo yari we, ntabwo warebera mu Baheburayo, ahubwo usubira inyuma ukareba ubuzima bwa Rahabu. Dusoma muri Yosuwa ibice bibiri kuva ku murongo wa mbere kugeza kuwa 21. Turareba muri Yosuwa ibice bibiri kuva ku murongo wa mbere tugeze kuwa 21. Baratubwira ngo Yosuwa ibice bibiri umurongo wa mbere, baratubwira ngo barisha itimu Yosuwa mwene Nuni yohereza abagabo babiri rwihishwa ngo bajye gutata. Arababwira ati, nimugende mwitegereze igihugu cyane cyane Yeriko. Nuko baragenda binjira mu nzu ya maraya witwa Rahabu bararamo. Umwami w'i Yeriko abwirwa ko muri iryo joro haje abagabo bo mu Isirayeli gutata igihugu. Uwo mwami atuma kuri Rahabu ati, sohora abo bagabo bari iwawe kuko bazanywe no gutata igihugu cyose. Ariko umugore ajyana abo bagabo bombi arabahisha, abwira intumwa ati, ni koko iwanjye haje abagabo ariko ntazi aho baturuka. Nuko umaze kwira, igihe cyo kugarira kigeze, abo bagabo baragenda sinza aho bagannye. Nimubakurikire n'ingoga murabafata. Ariko ba batasi yari yaburije inzu abahisha hejuru yayo, abatwikira imigwegwe yari yatondekanije. Nuko ba bandi babagenzereza mu nzira igana kuri Yorodani aho bambukira, ababagenza bamaze kugenda barugarira. Nuko batararyama uwo mugore arurira abasanga hejuru y'inzu. Arababwira ati, nzi yuko Uwiteka wahaye igihugu kandi mwaduteye ubwoba, ndetse abari mu gihugu bose mwabakuye umutima, kuko twumvise uburyo Uwiteka yakamije inyanja itukura muyigezeho muva muri Egiputa, n'ibyo mwagiriye abami bombi b'Abamori wo hakurya ya Yorodani, Sihoni na Oni, abo mwarimbuye rwose. Tubyumvise uwo mwanya imitima yacu ishye ubwoba, nta muntu n'umwe mutakuye umutima, kuko Uwiteka Imana yanyu ariyo Mana yo hejuru mu ijuru no hasi mu isi. None ndabinginze, nimundahire Uwiteka ko muzagirira neza inzu ya data nk'iyo mbagiriye. Mumpe ikimenyetso cy'ukuri yuko muzarokora data na mama na basaza banjye na barumuna banjye nabo bari kumwe, mugakiza amagara yacu ntidupfe. Abo bagabo baramusubiza bati, amagara yacu mukijije, natwe tuzabitura gukiza yanyu. Nimutatubura Uwiteka namara kuduha igihugu, tuzakwitura ineza n'iby'ukuri. Arabohereza abamanuza umugozi abanyujije mu idirishya, kuko inzu yari hejuru y'inkike y'umudugudu niho yari atuye. Nuko arababwira ati, mujye mu misozi kugira ngo mudahura n'abagenza, mumare y'iminsi itatu mwihishe kugeza aho ababagenza bazahindukirira, nyuma muzigendere. Abo bagabo baramusubiza bati, iyi ndahiro turahije nta mugayo uzatubaho. Nitugera muri iki gihugu uzapfundike aka kagozi gatukura ku idirishya uducishijemo, ariko so na nyoko na bene so n'abo mu rugo rwa so bose uzabateraniriza iwawe. Nihagira umuntu uva mu nzu yawe agasohoka, amaraso ye ni wazabaho, twe nta rubanza ruzatubaho. Kandi umuntu wese uzaba ari hamwe nawe mu nzu, amaraso ye azatubeho nihagira umwakura. Ariko nutubura, ntituzagibwaho n'urubanza rw'indahiro turahije. Nawe arababwira ati, bizaba nk'uko muvuze. Maze arabasezerera baragenda, nyuma pfundika kagozi gatukura ku idirishya. Haleluya. Iyi niyo nkuru tugiye gukuramo amasomo. Icya mbere turareba Rahabu nk'umugore w'indaya. Icya kabiri tuze kureba Rahabu mu bwoko bw'Imana n'abatasi. Icya gatatu tuze kureba Rahabu n'Imana ya Isirayeli. Hanyuma tuze kureba Rahabu mu masekuruza ya Yesu. Reka tubanze turebe Rahabu nk'umugore w'indaya. Iyo usomye Bibiliya ahantu hose, na hano muri Yosuwa hariya mu gice cya kabiri umurongo wa mbere baravuga ngo, nuko baragenda binjira mu nzu ya maraya witwaga Rahabu bararamo. Ahandi twongera kubona Rahabu bamuvuga ni hariya twasomye mu Baheburayo 11 umurongo wa 31, baravuga ngo kwizera niko kwatumye maraya uwo Rahabu atarimburanwa n'abatumviye Imana, kuko yakiranye abatasi amahoro. Muri Yakobo ibice bibiri umurongo wa 25 baravuga ngo, dore na maraya uwo Rahabu mbese ntiyatsindishirijwe n'imirimo.
biratangaje yuko muri Bibiliya hose iyo bagiye kuvuga Rahabu babanza gushyiraho kalifikatifu na marayi wo Rahabu, wagira ngo izina ryitwaga maraya Rahabu. Ahantu hose bavuze Rahabu bongeraho marayu, ariko muri bice byose bamwita maraya, ariko nta kindi watubwira. Ntabwo watubwira icyamuteye kuba maraya, nta nubwo watubwira icyo yatekerezaga ku maraya. Ariko icyo nababwira, uyu murimo cyangwa uyu mwuga w'umaraya ntabwo ari umwuga mwiza, kuko icyambere ni umwuga abantu bajyamo kenshi batabigambiriye. Nta mwana nzi wari wavuka ngo numubaze umubwire ngo nukura wifuza kuzaba iki, ngo akubwire ngo nifuza kuzaba indaya. Ntabwo ndumva umuntu w'umukobwa akubwira ngo nkiri mutoya nifuzaga kuzaba indaya none nabaye. Ntabwo ari intego y'ubuzima, ni ibintu bigwirira umuntu, ntabwo ababyifuza. Kuko iyi Imana irema, ntabwo igire mu muntu ivuga ngo mu byo nakuremeye harimo no kuzaba maraya. N'uyu Rahabu nawe bishobora kuba byaramugwiririye, wenda yari yaravukiye mu muryango w'abakene, kuko bigaragara ko yari afite umutwaro w'umuryango. Wenda yari yavutse waba ari abakene hanyuma bindaya kugira ngo atunge umuryango nk'uko bijya biba kuri benshi. Wenda yakundaga ubutunzi nk'uko tubona Dalila akaba indaya kuko yashakaga amafaranga. Wenda yari umupfakazi wabuze undi mugabo abindaya kubera yuko yabonaga akiri mutoya ashobora kuba indaya. Wenda yari umusambanyi ubikunda abindaya. Wenda ntawuzi impamvu n'imwe yajyanye Rahabu mu buraya, ariko ikigaragara nuko yageze aho buvamo. Ndenda kubwira umuntu wese waba uri muri uwo mwuga ngo birashoboka yuko nubwo buraya wabuvamo. Kandi iyo mvuga indaya ntabwo ari zazindi zicuruza ku muhanda, ni umusambanyi wese, kuko ashobora kuba ari Rahabu w'umugabo, ashobora no kuba ari Rahabu w'umugore. Kuko byagenda kose nta n'umwe wubakiwe n'uburayi. Kuko niwitegereza neza, reka mpere ku bagore, yaba umugore nta mugore n'umwe. Nari numva kubwira yuko uburayi ari umwuga mwiza, abagore banga abamaraya kuko kenshi bababonamo nk'abantu biyandarika bagatukisha abagore, cyangwa bakabonamo nk'abantu biyandarika bakabatwarira abagabo. Nta mugore n'umwe ndumva ashima umwuga w'uburayi, yewe n'abagabo nubwo basambana n'indaya, ariko ntabwo nibwira ko bazikunda, ahubwo bazibona nk'ibikinisho, bazibona nk'ikintu cyo kwinezeza, bazibona nk'ibikoresho. Imana yonyine niyibona indaya ikayibonamo umuntu waremwe mu ishusho yayo, kandi ikagambirira yuko ubundi yagombye kubuvamo. Niyo mpamvu muzareba muri Bibiliya zanyu iteka ryose Yesu yarafite ukuntu abona indaya gutandukanye n'abandi. Mwibuka umugore w'umusamariya kazi wamusanze ku iriba, Yesu aramwitegereza aramubwira ati wagize abagabo batanu n'uwo ufite uyu munsi si uwawe. Yamubwirije ubutumwa, uwo mugore arakizwa ahinduka umuvuga butumwa. Mwibuka umugore bamuzaniye baramubwira ngo uyu mugore twamufasha asambana ni indaya, tugomba kumutera amabuye. Aravuga ati ariko na mbere yuko mumutera amabuye, utarakora icyo cyaha muri mwese cyangwa utarakora icyaha muri mwebwe naba ari utera ibuye rya mbere. Ngo bahera kubasaza kurinda bahera kubatoya bose baragenda. Kubera iki? Bose bibonye mu banyabyaha bakeneye kubabarirwa. Mwibuka indaya yamusanze mu rugo rw'umufarisayo ngo ishyira umusatsi ku birenge bye, isukaho amarira, ibihanaguza umusatsi. Hanyuma umufarisayo yatangiye kuvuga amagambo, Yesu aramubwira ati ninjiye mu nzu yawe ntabwo yigeze umpa n'amazi yo gukaraba, ariko uyu mugore yahanaguje ibirenge byanjye umusatsi we. Ngo uwakunze cyane ababarirwa, uwababariwe byinshi akunda cyane. Ubona iteka ryose Yesu ntabwo yari afitanye ikibazo n'indaya, kuko yari abizi neza ko icyamuzanye mu isi ari ugucungura abameze batyo. Yaje mu isi aje gucungura abanyabyaha, yaje mu isi aje gucungura ba Rahabu, yaje mu isi aje gucungura ba Mariya Magdalena, yaje mu isi aje gucungura abasamariya kazi, yaje mu isi aje gucungura n'indaya z'uno munsi ari z'abagabo ari n'iz'abagore. Kuko icyatumye Yesu aza mu isi, Bibiliya ikivuga neza ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko n'uyu mwuga w'uburaya ni icyaha kirimbura abantu. Kwigeze kubwiriza umukobwa umwe w'indaya nari hamwe na mugenzi wanjye w'umuvuga butumwa, turamubwiriza ageze aramubwira ngo wa mukobwa we ngo nutava mu buraya ngo uzarimbuka. Aramubwira ngo nawe wa mugabo wereka nkubwire ngo ibyo kumbwira umuriro utazima ngo nkurusha kuwumenya, ngo nuwuhe muriro uruta kurarana n'umugabo udashaka, ngo nyamara ukemera ukararana nawe kuko ukeneye amafaranga ye, ngo nuwuhe muriro uruta kurarana n'umugabo wasinze kandi wowe inyota yakwishe, ngo nuhe muriro uruta kurarana n'umuntu akakuraza ijoro bwacya ntaguha amafaranga yawe akongeraho no kugukubita, ngo twebwe umuriro turawuzi, ngo twebwe umuriro tubamo, ngo ahubwo mbwira
ngo umuntu abigenza ate ngo awuvemo ngo umuntu abaho ate yamaze kuvamo abantu benshi ndenda kubabwira indaya iyimana izibona izibona kababaro kazo indaya iyimana izibona guteshwa gaciro indaya iyimana izibona mibyiringiro by'ubundi buzima butari ubwo buraya kandi iki ni kimana iduhamagarira ndenda kubabwira bene data mpamya ntashidikanya kuba aba batasi baragiye bakarara kwa Rahabu byari mu mugambi w'Imana kuko Imana ishobora kuba yarumvaga Rahabu arimo gutaka ikavuga ngo Rahabu hari umunsi nzagucungura Rahabu hari umunsi nzakuvana muri ubwo buzima Rahabu hari umunsi nzaguha ibyiringiro Rahabu hari umunsi nzakwinjiza mu masekuruza ya Yesu Rahabu hari umunsi nzakwinjiza mu cyumba cy'intwari zo kwizera ndenda kukubwira mwene data ntabwo nzi ibyahubamo ntabwo nzi uko bimeze ntabwo nzi ubuzima wabayemo ntabwo nzi aho wavukiye ntabwo nzi uko wavutse ntabwo nzi uko wabayeho ariko aho wabuturuka hose ibyo wabayemo byose ibyaha warakoze byose ubukene warawemo bwose n'ubutindi waba waragize mu mutima Imana yiteguye kuguhindura nkuko yahinduye Rahabu haleluya reka noneho turebe Rahabu n'abariya batasi jyewe natangiye mbabwira nari ndimo kubabwira nti mpamya ntashidikanya ko aba batasi bagiye gutata igihugu ariko bakarara kwa Rahabu wari umugambi w'Imana kuko burya natwe Imana yatwohereje mu isi nk'abatasi ngo turebe isi y'abanyabyaha niturangiza tubabwire inkuru nziza ya Yesu kuko aba batasi niyo watumye Rahabu arokoka iyo baba bararaye ahandi ntabwo Rahabu yari kurokoka yari gupfana n'abandi b'i Yeriko nubwo yifuzaga Imana yabo ariko aba batasi bagiyeyo ubona neza umutima wa Rahabu kuko Rahabu amaze kubabona bakamutuma bakavugira ngo aba bantu baje hano barayi wawe na batasi baje gutata igihugu kandi bavuye muri bira bwoko bw'abayisraeli Rahabu yahise abakunda aho kugira ngo abatange arabazamura arabahisha ndenda kubabwira neza yuko mpamya neza yuko Rahabu atakundaga amafaranga iyo abakunda amafaranga nka Dalila aba yarabwiye tumva aba bantu ndabizi nzaho baherereye mwe nimunshakira amafaranga muyanzanire ndagenda mbashakishe mbabazanire ariko Rahabu we yaracecetse arababwira toya aba bantu nababonye koko banyuze hano ariko basohotse bagiye arangije ngo bamaze kugenda aragenda basanga hejuru y'inzu arababwira ati barimo barabashakisha none ni muwe mugumye ahangaha bariye bagiye kubashakisha banze bagere kure nibarangiza ngo abamanurira mu idirishya ryiwe kuko ngo yaratuye ku rukuta rw'umudugudu abamanurira mu idirishya ariko basiga basezeranya amasezerano ubona Rahabu nabatasi Rahabu yahisemo aravuga ati ndabizi neza niyo banyica sindi butange abantu ndabizi neza aho kugira ngo niteranwe na bene wacu aho kugira ngo ndimukane na bene wacu nziteranwa na buriya bwoko kuko bufite Imana haleluya ndenda kubabwira bene data kirya kitwa guhitamo ubuzima bwacu bugengwa n'amahitamo dukora ibintu byose uzakora bigengwa n'amahitamo yawe nuhitamo kuba umunyabyaha uzarimbukana n'abanyabyaha nuhitamo kuba umukiranutsi uzahitamo kuba umukiranutsi kuko iteka ryose Imana iravuga ngo dore ndashyira imbere yanyu ubugingo n'urupfu muhitemo hano Rahabu yahisemo yaravuga ati ndagumana n'abangaba ndagumana n'abi Yeriko n'ubundi nzarimbukana n'abi Yeriko mpisemo guhisha abano batasi ariko nange hari icyo ndibuze kubasaba Rahabu yahisemo neza kandi nderekobere kubabwira bene data uyu munsi uhitemo kuko ubundi amahitamo yacu ni yagenga ubuzima bwacu muri byose akazi uhitamo niko kaje no kugenda ahwi abo ugendana nabo abo wahisemo niwe wagena imibereho yawe iteka ryose ubuzima bwacu bugengwa nibyo twahisemo ariko ndababwira uyu munsi ngo muhitemo neza uhitemo abo mugendana uhitemo ibyo ujyamo ariko kuruta ibindi byose hagati y'ubugingo n'urupfu uhitemo ubugingo kuko Imana iravuga ngo dore nshyize imbere yanyu ubugingo n'urupfu ngo ariko ndabagira inama ngo muhitemo ubugingo kandi nuno munsi ndababwira ngo Bibiliya iratubwira ngo kugendana n'abanyabyaha ngo kwifatanya n'ababi ngo byono n'ingeso nziza uyu munsi uhitemo aho mugendana kuko abo mugendana bazagena ubuzima bwawe nkuko njye nkunda kubivuga abafaransa bacu mugani ngo du moi qui tu hantes je te dirai qui tu es ngo mbwira aho mugendana nanjye nzakubwira uriwe niba ugendana n'abanyabyaha uzarimbukana n'abanyabyaha niba ugendana n'abakiranutsi uzazamukana n'abakiranutsi uyu munsi mwene data hitamo hitamo abo mugendana hitamo ibyubamo hitamo agakiza hitamo ubugingo hitamo Yesu reka noneho turebe Rahabu n'Imana ya Isirayeli ikintu gituma uyu mugore Rahabu yararokotse
nukubera ko umutima we wari ufite inyota yiri ya mana uburyo yivuga bigaragara ko yayisobanukiwe kuko yabwiye bano batasi navuga ngo yabaye nkubabwiriza ubutumwa yabaye nkubaha ubuhamya arababwira mwumva icyambere iyi mana yanyu ni imana y'imbaraga iyi mana yanyu ni imana y'ijuru n'isi iyi mana yanyu yakuye abantu bose umutima ngo twumvise iby'iyo mana yakoreye muri Egiputa twumvise ibitangaza byayo ngo twumvise iby'Imana yakoze ku nyanja itukura iyicamo kabiri mucamo humutse twumvise ibyo yakoreye Ogi umwami w'Ibashani ariko ngo twumvise uwo mwanya imitima yacu ishyamaze noneho aravuga ngo kuko uwiteka Imana yanyu ariyo mana yo hejuru mu ijuru no hasi mu isi none ndabinginze nimundahira uwiteka ko muzagirira neza inzu ya data niyo nkiyo mbagiriye mu mikimenyetso cy'ukuri yuko muzarokora data na mama na basaza banje na warumuna banje nabo bari kumwe mugakiza amagara yacu ntidupfe mu yandi magambo nimundahire ko nimumara gufata igihugu natwe tuzaba muri ubu bwoko bw'Imana nimundahire ko nimumara gufata igihugu iyi Imana izaba Imana yacu haleluya kuko ikintu gikomeye cyane ni ukumenya Imana ariko ntuyihitemo ni ukumenya Imana ariko ntugendane nayo kuko Rahabu yari yarabisobanukiwe aravuga ngo ziriya mana zindi hano dusenga ziriya mana bari abandi basengaga muri Egiputa ziriya mana z'abamori basengaga ngo ni imana z'ibiti n'amabuye ntabwo zigira umumaro iyi mana yanyu niyo mana yo mwijuru no mwisi none mungirire neza ni mumara gufata igihugu ni mumara kugera mu gihugu nange nzarokoke nzabe munsi y'ubutware bw'iyi mana haleluya uko no kwifuza kwiza kandi mubona muri Bibiliya abanyamahanga benshi bagiye binjira mu masekuruza ya Yesu bari bafite umutima nk'uyu nguyu warahaba muri ibuka yuko harundi munyamahanga kazi witwa Rusi yari umumowabu kazi mu mategeko ya Mose Imana yari yavuze ngo abamowabu n'abamoni abuzukuruza ba Loti ntibazinjire mu bwoko bw'Imana kuko n'abana bavutse mu buryo ntemera abakobwa ba Loti basambanye na se umwe abyara Mowabu undi abyara Moni abantu bazinjira mu muryango wanjye ariko Rusi aza kubona Naomi ngo amusanze wawe mu gihugu cy'Mowabu aravuga tumva nagize Imana ndongorwa muri buno bwoko hanyuma atashye Naomi arabwira ngo umva abakobwa banjye nta wundi muhungu nasigaranye ni mwigumire hano musubire mu muryango wanyu musubire ku mana zanyu musubire muri bene wanyu Rusi aramubwira ngo ya ntabwo ari uko bizagenda ngo jyewe turajyana aho uzajya niho nzajya aho uzagwa niho nzagwa ubwoko bwawe buzaba ubwoko bwanjye Imana yawe izaba Imana yanjye haleluya nibwira ko ibi ngibi Rusi yabivugaga kuko yari yarabonye umugisha Rahabu wamubanjirije yari yarakuye mu kwihambira kuri bano batasi aravuga ngo Imana yawe izaba Imana yanjye haleluya none uyu munsi ndababwira ngo mushake Imana kuko Imana yari irahiye iravuga ngo muzanshaka mu mboni ngo ni munshakana umwete mushake Imana bigishoboka kwibonwa mushake Imana kuko Imana yifuza ko twese ubwo twamenye iby'Imana ubwo twamenye ibitangaza byayo ubwo twamenye kugira neza kwayo ishaka ngo tube mu bwoko bwayo tuyiboke tugendane nayo iryo ni isomo rikomeye cyane tuvana kuri Rahabu kuko yaravuze ati burwose iyi Imana yanyu yateye ubwoba ibigirwa mana n'abantu bose babisenga n'umwamarajya hanze bagombye kumuherekeza ariko mwibwe mufite Imana kandi ashaka iyo mana mwambwiye ngo amen ariko hanyuma narabwira ngo mu mikimenyetso cy'ukuri ikimenyetso aba batasi bamuhaye ndagikunda cyane musome hariya ku murongo wa 17 ngo aba bagabo baramusubiza ati iyi ndahiro turahije nta mugayo uzatubaho nitugera muri iki gihugu uzapfundike aka kagozi gatukura ku idirishya uducishijemo ariko so na nyoko nabo mu rugo rwa so bose uzabateraniriza iwawe nihagira umuntu uva mu nzu yawe agasohoka amaraso ye niwazabaho twe nta rubanza ruzatubaho kandi umuntu wese uzaba ari hamwe nawe mu nzu amaraso ye azatubeho nihagira umwakuru hanyuma hirya baratubwira ngo Rahaba amaze kubacisha mu idirishya afata ka kagozi k'umutuku akazirika ku idirishya rye ngo murongo wa 21 ngo nyuma pfundika kagozi gatukura ku idirishya rye gahinduka ibendera abantu bose bacagaho bakabona kwa Rahabu hariho akagozi gatukura hariho agatambaro gatukura gatendera ku idirishya rye njya nezerwa cyane iyo mbitekereje
n'igihe Yosuwa yazanaga n'ingabo za Isirayeli bakazenguruka Yeriko ngo umunsi wa mbere barazengurutse, ariko ntekereza ko aba batasi babiri bazengurutse Yeriko bageze munsi yo kwa Rahabu barareba abona ku idirishya, umwe ari undi urwaramubwira ngo wakabonye ngo hariya hariho akagozi gatukura, umunsi wa kabiri ngo wakabonye ka kagozi karacyariho, umunsi wa gatatu no ku munsi wa karindwi bazenguruka karindwi kose barimo kubwirana bati hariya hantu hari akagozi gatukura, hariya hari ikintu kidasanzwe, hariya hari umugore udasanzwe, hariya hari umugore waduhishe, hariya hari umugore ushaka kuba umwe muri twebwe afite akagozi gatukura. Haleluya. Aka kagozi gatukura katwibutsa amaraso y'umwana w'intama basize ku bikomanizo by'umuryango muri Egiputa ngo Imana inyuzeho ngo awisanze bafite amaraso ku muryango ku bikomanizo by'umuryango ikavuga ngo munyureho hano ntiharimbuka hariho amaraso ku bikomanizo by'umuryango. Haleluya. Bitwibutsa amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose ngo Imana yatureberamo ikabona dukiranutse, kuko hariho ikimenyetso ku gikomanizo cy'umuryango, hariho ikimenyetso ku ruhanga rwawe, hariho ikimenyetso ku buzima bwawe. Na Satani yakubonye aravuga ngo uriya muntu hariho ikimenyetso ntakorwaho arashinganye. Haleluya. Ntekereza umunsi inkuta ziye ariko zaridukaga ingwe inkuta zose zikubise hasi ariko hasigara inzu imwe yonyine ihagaze mu mujyi wose, ibikuta byose byararidutse uretse urukuta rwo ku nzu ya Rahabu kuko hari hariho ikimenyetso. Ndinde kubabwira bene data, ubuzima bufite amaraso, ubuzima buriho ikimenyetso, ubuzima buriho amaraso ya Yesu ntabwo buzarimbuka. Iri ni isomo rikomeye cyane twigira kuri Rahabu. Haleluya. None ndagira ngo buri muntu wese tujya turirimba indirimbo ibaza umuntu ngo wogejwe n'amaraso ya Yesu, wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso ye. None mwene data, niba hari n'ibyaha wari urimo, reka Imana igushyireho ikimenyetso cy'amaraso kugira ngo umurimbuzi naza ujye ugaragara wowe ushinganye n'amaraso ya Yesu, kuko iki nicyo kimenyetso kituneshereza, iki nicyo kimenyetso na Satani adatinyuka ufiteho ikimenyetso. No muri Ezekiyeli Imana yaravuze ngo mugende mugire munyure mu murwa mushyire ikimenyetso ku ruhanga rw'abantu bose banihishwa n'ibibi bikorerwa hano bikabatakisha. Imana yadushyizeho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, Imana yadushyizeho ikimenyetso kiturinda, Imana yadushyizeho ikimenyetso kiturengera, Imana yadushyizeho ikimenyetso kidutsindira. Noneho birangiye tubona Rahabu, niho ndangirije mu masekuruza ya Yesu. Haleluya. Tubona Rahabu baratubwira muri Matayo igice cya mbere umurongo wa gatanu ngo Salumoni yabyaye Bowazi kuri Rahabu. Salumoni yabyaye Bowazi kuri Rahabu. Njenge ntekereza nkavuga ariko uyu Salumoni ashobora kuba ari umwe muri ba batasi babiri bagiye gutata igihugu. Akavuga tumva uyu mukobwa naramubonye ari smart. Ndababwiza ukuri mwitegereje imitekerereze ya Rahabu, ubona umukobwa wari uzi ubwenge, ubona umukobwa kimwe cya mbere wari uzi gutara amakuru akamenya ngo aba bantu baje igihugu cyose bagiteye ubwoba. Ikindi cya kabiri gituma bagiteye ubwoba, twumvise Imana yabo. None jyewe nyuma yo gushyira hamwe ibi bimenyetso byose mfashe icyemezo. Burya abantu benshi bazi gutara amakuru ariko ntibazi kuyabyaza umusaruro. Rahabu we yarazi gutara amakuru, arangije yabyaza umusaruro, arangije afata icyemezo, arangije avuga ngo ibyo ari byo byose jyewe ndafata umurongo umwe kandi wo nzagenderamo. Salumoni nawe amubonye aravuga ngo umugore nk'uyu aba ari smart, umugore ushaka kugendana n'Imana yacu, umugore ushaka kuba mu bwoko bwacu, nitumara gufata iki gihugu uyu mukobwa ntazancika. Kandi niko byagenze, Salumoni aramurongora abyara Bowaze, abasekuruza wa Dawidi, abanyirakuruza wa Dawidi, abanyirakuruza wa Yesu. Bene data, uku niko twinjira mu muryango w'Imana, uko niko twinjira mu cyumba cy'intwari zo kwizera, kwizera Yesu. Ugashyira akagozi gatukura ku idirishya ryawe. Rahabu yarabikoze aho yaraturutse. Reka nangize mbabwira ngo aho waba uturutse hose, ibyo waba warakoze byose, ibyo warabayemo byose, amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose. Nikiranukira kutubabarira, amaraso ya Yesu akatwezaho ibyaha byose. Niba yaremereye Rahabu wari indaya y'i Yeriko akanyura ziriya nzira zose akarangiza mu masekuruza ya Yesu, nawe uno munsi wakwezwa n'amaraso ya Yesu ukinjira mu ntwari zo kwizera. Mwene data, nababwiye ngo guhitamo nibyo bigena ubuzima bwacu. Hitamo neza, va mu byaha ukurikire Yesu, va mu byaha uhabwe ubugingo bw'iteka, va mu byaha winjire mu ntwari zo kwizera, kuko agakiza kacu nta handi kabonerwa uretse kwizera Kristo. Imana ibahe umugisha,
dusoze dusenga. Kandi ariko niba ushaka kwakira gakiza uyu munsi, uyu ni wo mwanya. Kandi niba waragendanaga na Yesu ukaba warasubiye mu byaha, amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose, uyu ni wo munsi. Injira mu ntwari zo kwizera, akira Yesu akwejesha amaraso ye. Dusenge Imana. Turagushimye Mwami Mana yacu. Turatangara cyane iyo tubonye intwari zo kwizera, tukabona mu cyumba hamanitsemo ifoto ya Rahabu. Turatangara cyane iyo bavuze amasekuruza ya Yesu, tukabonamo na Rahabu indaya y'i Yeriko. None turasenga uyu munsi ngo ugenderere abantu bose bumvise ubu butumwa. Uwaba ari mu byaha ibyo ari byo byose, uwaba ari mu byaha uwo ari we wese, aho yaba yarakomotse, uko yaba abayeho, uko yaba ameze kose, uyu munsi umubwire ngo ubwo nakiriye Rahabu nawe ishobora kukwakira. Kuko Mwami Yesu cyakuzanye mu isi ni ukugira ngo ucungure abanyabyaha. Reka ikiganza cyawe gikomeye gikore ibitangaza muri twebwe. Reka ikiganza cyawe gikomeye gikore ibitangaza mu bantu bawe. Ubaha agakiza, ushyire ikimenyetso cyawe ku buzima bwabo, ubejeshe amaraso yawe, ubeze, ubatunganye. Nibarangiza bagende nk'uko ushaka, nibarangiza bahabwe umugisha. Kandi Mwami tukirimo gusenga, twongeye kuvuga ngo rambura ikiganza cyawe, ugirire neza ubwoko bwawe. Wumvise gusenga twatangiye dusenga, wumvise dusengera ibyifuzo byose, watwumvise dusengera abarwayi, watwumvise dusengera abifuza urubyaro, watwumvise dusengera abifuza akazi, watwumvise dusengera abifuza aho batura, watwumvise dusengera n'ibindi byifuzo byose, watwumvise dusengera abifuza agakiza, watwumvise dusengera abifuza imbaraga z'umwuka, watwumvise dusengera ububyutse bw'itorero, watwumvise dusengera igihugu. None kuri ibyo byose, nk'uko Eli yabwiye Ana, aramubwira ngo ugende Uwiteka aguhe ibyo wasabye. Natwe Mwami Imana yacu turatuye, turasabye ngo duhe ibyo twasabye. Uhabwe icyubahiro, uduhe umugisha, natwe tugendane nk'ubwoko bwawe. Mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo, amen.